uyu munsi wa none ntabwo kugusobanurira ibyishimo umuntu aba afite biribuze kungora cyangwa kugusaba ibindi bisobanuro uyu munsi wa none. Ikibazo ni kimwe, nukibaza niba ibi byishimo tubona uyu munsi wa none bidusaba iki kugira ngo twebwe tubigereho. Abantu benshi bemeza ubuhanga bw'abanyarwanda mu guca imigani, mu buvanganzo n'ibindi. Uyu mugani ntabwo ari ubwa mbere uwumvise kuvuga ko umuntu yasetsa n'uvuye gutanyina. Ibi ngibi babikoresha kugira ngo basobanure umuntu usetsa cyane utebya kurusha abandi. Uyu mugani wakoreshejwe mu mwaka w'2022 bashaka gusobanura Rwanda Teacher, byishimo by'abanyarwanda, ndetse byarenze kuba iby'abanyarwanda n'abaturiye u Rwanda bahana imbibi n'u Rwanda bibabera ibyishimo, n'abatuye kure y'amazi magari basobanukirwa iby'ibi byishimo. Rwanda Teacher irabashimira uburyo mwabaye abafatanyabikorwa uyu munsi wa none mu mwaka w'2022 ndetse no mu yindi myaka yabanzirije. Niyo mpamvu ibifurije umwaka mushya muhire 2023 na Noheli nziza. Izakomeza kubagezaho serivisi nziza, filime zigezweho, komedi ndetse n'ibindi. Rwanda Teacher, umwaka wa 2023 uzababera uwishya n'ihirwe, muzawurye ntuzabarye, uzababera uw'umugisha kuri mwebwe. Rwanda Teacher ni nayo YouTube channel bakoresha. Uyu munsi ushobora kujyaho ugakora subscribe, ugatanga ibitekerezo byawe, ugakora like ndetse n'ibindi.